Niba umukunze mujane, ye no hasi araharyama. Umukobwa mwiza mujane, no hasi araharyama. Amasaha kugageza akaba atari kuza ngubu, azi ngo Chéri. Hey! Nari kugira utuntu nkora hano. Ntuzi kwiga ukubura, byagenze bite? Zara ngufashe basi. Oya. Amashu. Amashyongwe. Agahandi mashu. Amashyongwe. Oh, umeze ute? Umeze neza. Uzi ko agahandi mashu. Amashyongwe. Agakurikiyeho. Amashyongwe. Oh, umeze ute? Umeze neza, wowe umeze ute? Oya, icara hano, nta kibazo. Oya, nose wowe uricara he? Kabe, buruse ukuntu utari twiruka. Nari ngukumbuye. Ntabwo wabyumva. None se? Umeze neza? Imeze neza. Kuri ndagukunda pe. Wowe se ntabwo unkunda? Njyewe? Shabe, wabivuze uri kundeba. Gobe. Shabe, wambwira. Yego, oya, buretse ndi gushakisha mwa. We, ahubwo shahu ndi umunyamahirwe uri aho mbesha. Mukomere. Yego, wari uncitse. Eh. Wari uncitse. Gusa wari unziritse kandi. Oya, ntabwo nari nkuziritse, ahubwo nari ndi kugushaka, noneho nkagushaka ntazi ko ugiye. Ndagiye rero, hari umuhungu uri kunjaka ngo yamboneye inzu, buriya niho nibyo. Yewe, ndi umunyasha. Ndibuka ko hano hantu undi bari kunzura mwa ino nzu ngo nzuwoke yemwe. None ufite amafaranga yo kugura inzu nyine, babivuze ngo uri gushaka inzu. None rero ndi kugira ngo nkubwire akantu, mwana wanje: ntabwo nagira ngo ngire imari nyiguteshe kandi kubona igukwiriye, kandi ndi kubona uyishoboye. Ko ndayindi mari ndagura ko Ih? nshaka inzu, ndayindi mari nujyamo. Nyine ndacyakubwira. Ye. Ariko na n'ubundi wagura inzu wareka, jya urabanza kureba ko utaguze inzu y'amafuti. Nabyo byotewe. Ih, ubwo rero mfite inzu ya metero 30 njya kuzimu, urukumva mbo ifite 9 kuri 7 ubutambike, ubwo mbese igize isakaye imanamye. Nkayanjye. Mwa. Ni uko Imana ndagukunda pe. Nayanjye. Urakoze. Ubundi rega niyo mpamvu ngukunda kandi nanjye nkwemera. Erega urabizi, niyo mpamvu nagushyizemo mu bandi bahungu bose. Nemera ko uba umutima, eh? Nanjye iyi nzu uko uyireba gutya, mama no mu bwoko dukundanaga. Mama wawe ko ukundaga. Yahise ayimara, avuga ngo tuzaje turabana. Mama wawe. Vugisha ukuri. Vugisha ukuri pe. Yewe, niyo mpamvu ngukunda. Kandi nayo ntabwo nagubangikanya n'abandi bantu. Ati be, wambwiye ko hari ikintu ushaka kumbwira ukagisubizayo. Naya. Naya. Undi mugabo ni uyu. Uri kandi nazagigira zirwaga zinesha umutwe. Genda mu mazagu yashashe. Kabucura abiwabo bagakunda kubi. Imeze nka buca mbese. Inzu abantu bakimeze ngareka. Umva, ndakubwiye ngo ni inzu ya original, utazongera kugira ikibazo icyo ari cyo cyose numara kuyigura. Nkubwije ukuri, ntose uri kubona ndi umukecuru mubi? Sari ngaho ndatenga amayesi harimo narindi. Nose uri umukomisiyoneri, ni iyawe? Ni iyanjye peke yaki. Nose iriya nzu ugiye kuyitanga kandi? Yego, none ko ushaka kugurisha ibintu bye wabuze umuntu, nanjye ubwo mfite ikindi kiriya. Ariko ariya makuru garagendaga, si ninde wavuga ko ngiye kugurisha? Ego mama, babivuze. Uretse ko nanjye mbikubwiye. Babivuze ubwo noneho bavuze bati none n'umuntu naganirije turi muri kakeya. Yego. Ni none si ko mfite imari n'ibiki byose, buretse sinacakubwira. Kinuma n'ugiye kundangira. Barambwira ngo ntabwo uzi ko mwene Tururu. Ibyo mubwira byose nta ribi, ibyo mubwira byose ntabivuga, yabigize ibyizerwa. Uri kubyumva gute? Shabe, nyine biba byandenze kuko unkorera byinshi. Nanjye niyo mpamvu ngukunda kandi nemeye kuba uwawe ubuzima bwose. Kuwagira ufite inda? Ntayo be, ntayo, ni kuri ntayo. Ngize ngo banciye inyuma. Oya, ntabwo naguciye, usubize. Erega niyo mpamvu nkora hano, nza kukureba kuko nawe bahungu numva twahura. Sha, mbe nawe uri kuntera isoni. Mu nzu. Sha, wahaguruka be. Nari mfite inkoko, niyo nari mfite inkoko za zindi nororaga. Urajya inkoko? Hariho n'inkwavu nasumbiriye. Oya, ndarya inkoko. Inkoko? Nawe rero wahaye igihe watuma. Nawe rero. Ageze ukunda agakagwa. Ari gushaka inzu kandi ayikeneye byihutirwa. Mbo inzu ndayishaka rero. Ye, ndayifite rero. Mbo mere. Ntugandenze. Uretse mbere ko nyura kwa Rudoviko, kamanza nyura iwawe. Uco. Twagiye. Turivuga tubikora, yewe data we. Yego. Umva, ufite akagwa k'umuhamasha. Hano mu rugo twakoresheje ubukwe. Gira unyaruka ufate agacuma uzane mu rwawe. Oya, ntazi mama iyi nzu ko yayimpaye. Ariko ukomange ndahita nkumva. Sawa, nta kibazo. Simuga kagwa hagera. Ati be, hari ikintu ushaka kumbwira none ntabwo ushaka kumbwira. Sha, wambara ukambwira, sibyo? Mbabarira umbwire. Iki se? Ujya aho ngaho. Ahangaha. Bose be, aha, icara he? Icara. Icara aho ngaho. Si nk'ubu ngubu tugiye twavuga ngo Nikazi nta mbaraga ufite. Nta mbaraga mfite cyangwa twavanye ko harenze. Ariko si uyobewe iminota yaduhaye? Iminota yaduhaye nyine natwara, tuvuye ku kirangura turavugana nitugera hano uratwara. Ntabwo twavuganye na kwa Donata. Kwa Donata si kwa Donata he? Kwa Donata si urayobewe, ntabwo ari kuri cya Ntabwo giti. urutoki ntabwo ari ugwe. Ni urutoki ruvuye hano rukajya kuri cya giti. Wumva ubwanyu utangiye kuzana. Ntabwo njye burimo twavuganye, uravanga na hariya ugeze hano kwa Donata ku gititi, nanjye nkomeze ngeze. Mbajije kurwa nyine mfate nawe nugeze kwa Donata ndongera nikorere nkomeze. Unura ubwo ushaka mbese kujya tutatugera ngo babone ari wowe wikoreye, abone wowe amafaranga. Wumve. Ikorere ugeze no kwa Donatira, nanjye ndetse nikora nkigeze kujya baboneke nanjye wazanye. Tugeze haruguru kwa Kamati umusore baratubonja aba ari wowe ubu. Mwese ntabwo wasomyeho n'ibiteri, ntabwo ari wowe binyweye. None se uko wanyweye umuzimu ukaba ibiteri? Nawe iyo unywa umusuru ukaba ibiteri. Kandi bikoko sinzi ikintu ushaka. Ubwo wowe wirangayo nta bwenge ugira. Wagira ngo iki? Iyi nzu yanjye rero uri kuyireba, ushaka kurya ibyatezaga ibye. Kumbi washyizeho na giriyaje si? Cori mu nzu wari wageramo? Hakuze ko mfite gahunda yo kugura na moto hano moto Dore izagira inzu aho. yanjye, kugira ngo uyigeremo neza ugomba kugira ute? Ugomba gukoresha amadarubindi. Ubwo rero aha ngaha, aha hejuru, ntugira ngo amabati uri kubona niko garimo. Gute se kandi? Ega mama, rero harimo ikintu cyitwa iyi irindi sakaro. Ubu ni nkaho uraba uguze double sakaro. Ibyo turabyigaho. Uretse nkwereke rero, warebye amadirisha? Uretse buriya uretse. N'igikari iragifite. Na hano hepfo se, hano hantu nahawe Aho hano. ngaho naho harimo, ubwo ni ingobyi y'iyi nzu. Hano hantu ngomba guhita mbubaka igipangu ngahafunga, nta n'inzira ngomba kongera guhereza Rero abantu. reka buriya itonde, ariko we kugira urabyina mbere y'umuziki. Ndi kubyina. Nyine mbere y'umuziki ko njya gucekinga ngo ndebe ufite na wese mu nzu, ndebe ko ino nzu yawe ndayigura. None Sinari nakubwira ibiyigize. Namba ngaho mbwira. Ubwo byonyine do umva. Yabati yawe ni sawa. Hii! Ay. Siko baretse kundangira inzu ya Rudoviko y'amatebura iri gutura ibidondi bikajya biratoga mu nzu abantu bari Amategura kujyamo. asigara acagezweho. Ndagura inzu y'amabati ko maze Mbega ushaje barabasondeka nyirabutarure mfite amazu n'agataraga ngaho. Nta kibazo. Nuko ubwo rero mu nzu bo harimo supadipe, icyo ni icyumba cya mbere, urukumva? Ese ibyo mbabwira urabihereza amazina kandi? Ampaye inka data none. Naho Rudoviko ngo inzu ye yabagamo Bo, abapfu. Ubwo Mbwira. Yeee. Noneho ikindi cyumba cyitwaga rukusorome, icyo nicyo twihereragamo, mbese ukase nka gucuku mu mugobyo. Reka mbarebe, reka uhambe. Ukonde nuko ndacakubwira. Ubwo rero iyo iyi nzu yanjye uyirimo bisaba kuba ugaramye. Ariko kuko ifite n'urugaramiro, ariko si bita byawe ku kindi kugutakira inzu yawe Yewe, gusobanurira ibyumba biyigize ukanga kubyumva ni ukubera iki? Wowe ntabwo turi kumvikana gahunda neza. Ndakubwiye ngo nugura iyi nzu yanjye hehe no gupfa. Wowe uri nyir'inzu, Ndi wabaye nyir'inzu. Umukomisiyoneri wombwira inzu yawe ngenga yirebera noyishima ngakwishura amafaranga, yego se? Bo harimo icyumba kiraragamo ingurube, uri kunyumva? Icyo nacyo kiri quelque part. Ukiraragamo iki? Ampaye none waraza ingurube yawe hanze bikagenda. Mbwire nzakivugura amakore Bo, neza. Hari akandi kantu k'akagobate nashizemo kameze nk'akantu mbese kakobo zasumbira igihe n'inkwavu bibanagamo. Mfite ubusho kandi byose ndashaka kuranguza, nta stress nshaka kwiteza, nshaka kugira ngo byose ubirangure uzabikoze icyo ushaka. Kandi iyo nitugera hariya kwa Burukeri akavuga ngo umuntu ajya kumutwarira umusuru, ntabwo nza kuvuga ngo tujane. Uzaje wenyine neza nje kwa Fabrice na nzajayo. Mbese koko reka Mbese tugashira. bavuze ko Fabrice iyo numye wa mwana wo mu rugo je ntabwo mpita zo kumwe tukagenda. Nose ubundi kushaka kundira ntabwo ariwo utwaraga menshi. Iki? Ahubwo nje nakurangira Mbese iyo ikiraka. Baduha gateza ngo mfate igitanu ugatwara sengana. Nose ntabwo ukwiye gufata 100 Mbese cyangwa ikibazo gufata 100. wapatanye ikiraka. Wapatanye none nje kandi nje wagipatanye nkafata menshi. Iki none Ahubwo nawe wabyemera. Twatwaye ahantu wangana. Tufata tugende nyine. Nyiri kure tugenda. Kandi ubwo sinzi ikintu ugamije. Ariko rero nawe umva nyine umanze nkubwire Iki? none tugerayo ubona ko ari igihe barahita batubwira twuze ziriya safuriya bari gutekeramo imbaga na biriya bibase bavuga bapfundeye, urahita utaha inzu usigara ndi kubyoza. Urasigara nkayo. Inzu zisi. Hara ni kwa mabuja wawe. Ariko uzi ko uriya mugore avugana na nkuzi na mama wo muri batisi. Uramugore se avugana nyoko, uramugore ntabwo ariwe ubugarura. Iki? Uramugore. Ese kaka ntabwo ari we ubigarura. Ariko rero njye rero uzana ku bintu by'ubwenge bwinshi. Ntabwo ubwenge burimo, njye n'ibintu kuko ubwenge ndabizi. Ejo bundi mama ahubwo yarambwiye kubera ko kaka uriya mugore yari yarapfuye ngo mama zina yagiye gushingura mu bugarura. Nizo myanzuro nafashe. Ariko Ikindi, buretse gato. nituramuka Nyine buretse. twumvikanye iby'amafaranga, ubwo umuriro ndaguramuye ndagujana. Ntabwo kora koteri ku nzu ngo twumvikane. Njyewe nje kugura inzu uri no kumwe ngo ufite ibyobo mu nzu, ufite ibyobo byasumbira isinzi n'ibindi bintu. Ngendo ntabwo aribyo nshaka. Uzabitsibye, Nyine dusubirane. yewe Kamubwire ibyo amafaranga. buretse uma ngubwiye mbishaka ino nzu yawe noyigura ngayisenya. Ngiye cyo nshaka ni iyi mbago ngubakamo etaje, ko mfite gahunda yo kubaka etaje. Njye mbwira amafaranga y'ino nzu yawe ushakamo, naho ibyo kumbwira ngo uyinyagamo mu nzu ufite ikidobo unyagamo, ibyo birakureba, ndabihera mbikuremo. Cyo ngaho nkubita 400,000. Iyi nzu se ariko uri kurangwa nuko hano imbere ikoze neza, inyuma uzi ibyuga ibihari. Ndabizi ntabimenya sinanje wabishizemo. Kwagize ni kano gasima wakomeje gutakagiza hano imbere rero. Ko nyagasani. Iyi nzu yawe ni inote ya 250. Amagi. Njye nyiguhereze 250 ni amafaranga y'amanyarwanda, nta nubwo ari amakongomani, nta nubwo ari n'amagande. Ariko umukecuru urakugurisha inzu, ntuzakenera irimbi, ntuzakenera ubwiherero, ntuzakenera uruganiriro, bite byawe wowe mwana? Babare ntabwo nshaka gushingura buno, nageranye n'Imana nisezerana ko ngenda zapfisha vuba. Ni amafaranga 250,000 rero nto nabyemera. Nta kibazo rero, reka nyaruke ndebe uyu muhungu nuza banyeretse inzu afite irimo n'urutoki hano iwawe, nta rutoki ruhagije. Gira 330. Nzi mama yigiriye mu bugarura arashingura. Ubugarura bwaheze. Ntabwo uzi njye ibintu ndi kuvuga ntabyo nzi. Ujya gupfura kino kidomo nawe ugitwara. Uzi ubonye mfundu. Reka nywa hanje nawe nugira aho uri. Wanywa nakubujije. Ugabanye uburunywa rurerure. Nzi icyo sha nanjye tugereho bakavuga ngo bagiye kubona nturabibona so ariko sha naso urabibona mbese. 330. Umva ariko nkubwire. Gira 320. Nyine ino nzu yawe uretse njyewe kugira ngo uhamagare. Gira 300. Ngo reka tubanze dushekinge ndebe. Gira 208. 250 ni gano amafaranga nyaguhereza. Shiraho igiceri. Oya. Nyaba utarumva ubwire. Kubera ko nda mukomisiyoneri uri muri ino nzu, iyi nzu nijye kuyigura ku giti cyanjye. Reka tubanze tuyirebe, ngwishyure amafaranga, ndakibaze rega. Ariko buriya gusuhuza urungutse. Gusuhuza gatandatu, gusuhuza n'ibiki? Ewe, uretse ariko. Ibintu byose biruzuye, biratengenekeje. Uzi twafunze kandi. Wagiye akinze. Si wakinze cyangwa? Amasi rubanda aracaryamye, yego mbe ruba. Gusa araryamaga. Ruba, ruba. Gusa araryamaga kugeza zino saha umusore ubona. Ndabizi sawa, ko nanjye arya ibintu biri kunyobera. Ariko iyi nzu ni lodge, ni iki? Josimaka, nkubaze akabazo k'amatsiko: uba ufite imyaka ingahe? Rubanda ari he? Njya kugura inzu muri kuba murajyamaniramo ngo nyumvire ngo nyumvire. Ruba, ibi ndi kubona hano ni ibiki? Meze utera. Ndakubwiye ngo nsobanurira, ibi ndi kubona hano ni ibiki? Mukwirwa mukunyambarira ubusa mu nzu wapomba mbese kunyangara gatatu. Uretse nari ngiye kugura inzu ya Nyabutare, none sinzi, bureka nze ndebe iyo nzu yawe. Ariko uzashangira umunwa muremure nk'uko wagiye Uretse. barashonga. None Nshaka niba kukubaza ngo ibi ngibi ndi kubona hano ni ibiki? Uyu ni wa mukobwa. Wani? Wa wundi dukundana. Nuko simukundanye. Yaje aranyosha. Umva, ariko nkubwire. Umva rero rubanda, wo kuzaje uransuzugura ngo nuko nagusigaranye uri umwana umwe, nkabyara umwana umwe nk'uw'ingwe, mwemera nkihahata, nkemera nkicaragura, nkemera nkibumba, atansiyo gasopu nangaye. Ngo ndebe. Uretse nkwereke. Turi kunkura. Umva rero rubanda, ngiye guca agakunguru, kumva neza. Ugiye guca no ku Ntabwo ngiye gupfana ibyanje, inzu yanje nayigurishije, sohora ibintu byose. Kandi. Ntabwo njye ndi buve muri iyi nzu kuko ndi umugabo kandi yarangije no kuntera. Umugabo wawe ni uwuhe? Uyu. Gafirimbi yaguteye inda, uyu rubanda uramuzi. Sinakora mwahuye n'ibibazo, uyu ni umugabo. Sha, rubanda yaba afite umugabo, iri jisho ricika. Rubanda utari isiramuje, rubanda Ntabwo uri rwaryamanye. bujye mu nzu. Ibikoko kuno muzi urugo kuryoshye. Cyagashize. Ibikoko wahawe nugira ahawe. Nyine reka nzuzane ntware nyine. Tuyikore tugende, si wowe witonze. Ntabwo ntwaye. Ugiye kugeza ikidomoro cy'abandi ugicagashe, uravuga ngo. Mbese ngaha gitware wenyine, nzira nubwo ndongera kugukurisha. Cyihorere, ningera na hari ahawe ndongera. Iki? Ningera hari ahawe. Na nubwo ngira jana nawe, none uko nsubira inyuma. Uzi urukumima mfite imari bantumye, genda komeza. Nyine upfa nkubwire. Si wowe uvuga ko. Mbese uretse ngasoma tugakomeza tukagenda no muri kuba duhangikira ko turi babiri. Cyo soma tuvuga tugenda. Kiragenda wagira ibintu byose ubaga wifashe nk'ibintu nk'aho ari ibyaswe cyangwa ari ibyanyoko. Ibyo nyoko si ibintu ntari iby'amabuye. Iki? Iby'amabuye. Nyoko mu josi na nyoko bihura. Mbese ibi bitugu kutariguramo agapira? Ese ibyo birakureba? Nawe ukorera amafaranga. Reka kunyivangira mu buzima rero. Urangije kandi nibazaga ikintu kimwe: ni ukwambaraga hejuru guca ugwa ku kibuno hatari kugaragara, uwo wambaraga gute? Ntukure amafaranga ukaya, amaherezo yawe. Vaho urukunywa bingana guca umusoro ni urwanjye. Ko yashizemo ibiteri byinshi, siko bise bizamuka hejuru. Yashizemo ibiteri byinshi. Ni byinshi. Wapfura icyo tukagenda kuba. Uzi ko amata nk'inkwe. Inkungi ufura icyo tugenda. Rwose uri kureba sawa. Nk'ubu tugejeje umusore w'abari tumaze wavuga ngo tugenda nitugera no kwa Donatire uratura, nanjye nkomeze ntware kugira ngo ngereyo. Kundebe. Ntabwo uri bunyinjire mu nzu njye. Umva rero wemba. Umva nyiramubwire, ntabwo wishimiye ko njyewe ngira ikintu nakora hano? Kuba nta byishimo mfite aha ngaha rero n'ibingana na gutya. Ntabwo ukeneye umwuzukuru. Mukecuru, ntabwo unyinjira. Abuzukuru ntabwo ari ababuzi, uri kunyumva neza? Yakuntu nkubitiye umugabo mu Ariko ndi gukubitira umugabo mubi. Ntacyo uri kumubitira umugabo muri Ariko nta soni mugiraga, kariya kagabo kangana amazara k'akanyamafuti niko uri kwishimanya. Nyabutaro. Yaza kuba ari umugabo. Iby'inzu yawe mbivuyemo, inzu yawe Wumva mwanyishyura shambara. Urwara akwishyura iki? Akwishyura iki? Urajya mu nzu yanjye. Nta soni ari kugira. Kuva mu nzu yanjye ikibazo mu nzu yanjye. Jewe mbese ubundi no kugutera isasa mbese nyiramutange avukiye amezi 3 ntacyo mvuze, navuze n'agaperimatire, nicyo ushatse kuvuga. Wavuga iki imbere yanjye? Vira mu nzu kiravuga. Nta jambo mvuze, vira mu nzu, nta jambo mvuze naryo. Umva rero sha, Vira mu nzu. Ibyo gushyira ku rukuta cyorora imisoro. Gusyo gusyo. Agacibwa amabere. Kenyera. Ndakubwira ngo kenyera. Kenyera nkwereke sha. Niba itari iyi nayirwanye niyo muri gatanga. Itari iyi nayirwanye. Amahame. Amahame. Uri kuntera inkoni. Vira mu rugo. Ndakuvuga ngo surutu. Vira mu rugo. Surutu ntayinamena amaraso aha ngaha. Rero jya wa mukobwa vira mu rugo. Niba udashaka gupfa ngo upfe utabyaye ngo upfe udashaka utikore nyirabutaro mvira mu rugo. Reka nkubwire. Gupfa ntashatse narashatse. Renga ntabyaye renga hano gupfa. Renga hano. Renga hano nkwereke. Renga nkwereke. Uti n'ibindi. Ubu biranewe ko kutasize urubyaro zirurusha.